Bakunzi bagubwa neza rero, reka mbinjize mu nzu y'imizabibu. Buriya imizabibu hano mu Burayi, nubwo mwumva abantu ngo bakunda divayi cyangwa se n'imizabibu, imizabibu bayihinga mu nzu. Ubu rero mugiye kubona, reka maze mbazengurutse, imizabibu buriya bayihinga mu nzu y'ibirahure. Murayibona hano, ubwo ndi kuyizenguruka ndacyari hanze, ariko ubwo ngiye kubinjiza mu nzu y'imizabibu. Iyi ni inzu y'imizabibu rero, dore ubwo ni imizabibu murayibona irimo imbere muri iyi nzu y'ibirahure. Bahingamo rero imizabibu. Reka nze rero, nagize amahirwe ngira ngo banyemerera kuri bwinjire muri iyi nzu, inzu ihinzemo imizabibu. Murayibona yo turebera hanze, murabibona yo turebera hanze, ni akazu rwose kameze neza kiyubashye, ariko iyi bakaba bayita nyine ngo ni inzu y'imizabibu. Imizabibu rero hano mu Burayi bayihinga mu nzu. Reka twinjiranemo rero, turebe, hano ni mu muryango tugeze, reka twinjiranemo. Ndabona imizabibu, murabona imizabibu rero ukuntu iba imeze, namwe mubanze murebe. Uyu ni umuzabibu, uriya umuzabibu si ubu twawugereranya n'iki kiwacura. Umuzabibu rwose ni igiti kitangaje, gihangana n'imbeho, ariko nanone akazuba kakaka ubwo kikaba kiragize. Urabona rero iyi ni imizabibu. Reka nze hano mbereke, murabona ukuntu bimeze. Ubu rero iyi mizabibu urabona ukuntu yagiye irandaranda, wagira ngo ubyitegereje ngo ni bya, twavuga ngo ngo ni za ni yenda kumera nk'inkeri zimwe zo mu ishyamba imizabibu, ariko nanone reka dore ubu ni uburabyo bwayo. Ndi gutekereza kuko nzabagezaho video ya kabiri iyi mizabibu imaze kwera. Murabona ukuntu itangira kwera imeze, igira uburabyo bumeze nk'ubw'ikawa, ariko ikagira amababi ameze nk'aya za nkeri zo mu ishyamba. Murabona rero imizabibu, iyi ni inzu y'imizabibu, reka nze nyibatambagize namwe mwihera amaso. Iyi ni inzu rwose y'imizabibu, murayibona. Uyu ni umudanwa rero hano muri Denmark wahinze imizabibu mu rugo rwiwe, mu nzu ye, inzu y'ibirahure. Imizabibu bagomba kuyihinga mu nzu y'ibirahure. Nuko nsanze ngira ngo ataramanika imigozi, ubundi bamanika imigozi bakabishyira hejuru. Rero abatari babonaho imizabibu ko iba imeze, imbuto za navuga ngo iki gihingwa cy'umuzabibu, uyu ni wo muzabibu, mujye mubimenya. Ngira ngo naberetse n'uburabyo bwawo, ejo bundi buzaba bweze. Iyo umuzabibu weze uba wenda kumera nk'ikawa. Urabona uburabyo bw'umuzabibu hano, urabona nka hano. Iyo umuzabibu rero weze neza uba ugira ngo ni bumeze nk'intete z'ikawa ziri ku giti zihishije. Reka rero mbashimire mwebwe, ibintu byose ngomba kuzajya mbibereka. Imbuto zitandukanye zihingwa hano mu Burayi ni kimwe n'izo muri Afurika nazo zimwe na zimwe. Sinzi impamvu muri Afurika badahinga imizabibu, kandi imizabibu ikundana, ariko imizabibu ikundana n'ubushyuhe n'imbeho. Sinzi rero muri Afurika niba hari ahantu hari ibyo bintu byombi, hari ubushyuhe bwinshi kandi hakaba n'imbeho nyinshi. Reka rero ngira ngo ahangaha dusohoke muri iyi nzu y'imizabibu, ariko hano muri ino nzu y'imizabibu mbonyemo akandi kantu, mbonyemo niba ari kokombure. Kokombure nayo ntago nava hano ntayiberetse, burya iba yenda kumera nk'igihaza, ariko murayibona iyi kokombure. Uyu mudanwa yahinzemo na kokombure. Abatari bwabone rero urugemwe rwa kokombure, murabona kuko hano rwose baruteye. Reka nze turebe ko nabona ahari kokombure iri kumera. Hano hari igiye kwera, hano hari kokombure igiye kwera, murayibona neza hano ko reka nze nyifate neza hano. Murabona hano kokombure igiye kwera, murayibona rwose aba ari nk'igihaza. Iyi ni kokombure rero, icyo twita kokombure. Hano muri ino nzu y'uno mudanwa Ibihingwa byose ngandurarugo aba yarabyiyegereje. Reka rero mbashimire bakunzi ba Gubwa Neza TV, nizere neza kuko turi kumwe. Narije gusura iyi nzu yiganjemo ibihingwa ngandurarugo, ariko burya habamo na vino iryoha. Iyi ni ya mizabibu bengamo vino iryoha. Murabona rero nk'izi ntete zivamo vino y'igitangaza. Vino tujye twibukiranya ko burya bayitara amezi 6. Ndabashimiye rero, mugire mukurikirana ibiganiro byacu, ni byiza kandi tugomba kujya tubereka n'ibyo mutamenyereye. Reka dusohoke muri ino nzu y'uyu mudanwa. Murayibona rero ya nzu nari ndimo, ubwo nkabanyisohotsemo. Murabibona bya bihingwa ubwo ko birimo mu nzu imbere yayo. Reka turekere ahangaha, tuzagumya tubagezaho ibyiza byose Imana yaduhaye. Iyi mizabibu murabona ko imeze neza, uyibonye ntiwamenya ko ari imizabibu, ariko rero iyi niyo mizabibu nyine yera inzabibu ziryoha. Mukomeze mugire ibihe byiza.